Dore uko wahindura ururimi kuri telefone yawe. Hari ukuntu ugura telefone ugasanga isetinze mu Cyongereza, kandi wowe wumva Igifaransa cyane kurusha Icyongereza. Fata telefone yawe rero nkwereke uburyo wahitamo ururimi wumva cyane kurusha urundi, akaba ari gusetinga muri telefone yawe, ukajya ukoresha telefone yawe harimo urwo rurimi, ukarushaho kumenya telefone cyane kandi ukarushaho gukoresha telefone neza cyane, winjira mu masetingi bitewe n'uko wadinzemo ururimi uzi kurusha izindi ndimi zose zo ku isi. Uraza hano kuri setting ya telefone, uscrolling gatoya, uze hano hasi cyane, uze hano handitse system. Nurangiza ukande hano hambere kuri languages input. Nugera ahangaha n'ubundi ukande hano kuri languages. Urabona ko hano hambere harimo English United State. Noneho ukande hano kuri add a language, ahangaha uku nguku ha kabiri. Ahangaha uku nguku barahita batuzanira indimi nyinshi zitandukanye. Urabona ko hano hambere n'ubundi hari English, hano hari Cyesipanyoro, hakabaho Igifaransa. Ukomeje guscrollinga, ahangaha harimo indimi nyinshi nyinshi cyane. Noneho wowe uze uhitemo ururimi wumva cyane kurusha urundi. Reka wenda twe duhitemo Igifaransa. Uku nguku urakanda hano uku nguku Français Rwanda. Urabona ko hahise hiyadingaho ururimi rwa kabiri, Français Rwanda. Nurangiza, kugira ngo iki Cyongereza kivemo hasigaremo Igifaransa gusa, urakanda hano kuri utu tudomo dutatu uku nguku. Nurangiza ukande kuri aka kantu uku nguku. Noneho izi ndimi ko ari ebyiri zirahita ziselectinga. Ukande ku rurimi ushaka gukuramo, uru nguru uku nguku, kugira ngo hasigaremo iki Gifaransa. Ukanda hano kuri delete uku nguku. Noneho nurangiza ukanda remove. Urabona ko hahita hasigaramo ururimi rumwe, rwa rundi wahisemo. Nurangiza usubire inyuma uku nguku. Urabona ko Igifaransa n'ubundi kiba cyagizemo direct. Nimba Igifaransa aricyo wumva cyane, aba aricyo usetingamo, cyangwa se Icyongereza nimba aricyo wumva cyane, Igishinwa, wasetingamo ururimi ushaka. Niba ubikoze bigakunda, twandikire muri comment. Nimba unabikoze bikanga, nabyo byandike, kwereka iyindi système wakoresha. I'm here for you.